nkaba nishimiye mukeba wanjye nta kibazo mfite nshima umugabo wacu uko adufata neza nta makimbira narimo ndi umugore wa kabiri w'uyu mugabo Simarinka Emmanuel uramubyeyi mukuru rero n'umubyeyi mwiza ni mukuru wanjye nabonye nta n'ubucyabu hari ahubwo nabonye ari mukuru wa abana abaturanyi ba Simarinka Emmanuel uyu Simarinka Emmanuel atuye mu karere ka Ngororero mu murenge wa Muhororo ariko aba baturanyi ba Simarinka Emmanuel batungurwa n'uburyo ki uyu mugabo abana n'abagore bombi uburyo abagore be babiri basangira abana bagasangira n'umuryango bose bakumvikana ibi ngibi nako bikunze kubaho kuko umwe abayifuza guhitana undi undi akabayifuza guhitana undi bo muri kije kuno nabibonye uyu mugabo Singarinka Simarinka Emmanuel ararenze nabonye uburyo abagore be babanye n'abana n'umuryango we mbona ari ibintu birenze tukimara kuganira n'aba baturage twageze mu rugo rwa Simarinka Emmanuel tukihagera twasanze iwabo w'umugore muto baje kumuhemba kubera ko yari amaze igihe yibarutse ndetse banamugabiri Simarinka Emmanuel mu magambo ye nawe yemeza ko afite abagore babiri ngo kandi babanye neza mfite abagore babiri mfite umutoya n'umukuru tubanye neza cyane umukuru yakoye umutoya umukuru arimo kwakira impano zitandukanye z'umugore muto kuko ariho hakore bukwe ariko niyo nakoresheje ubukwe no hepfo nuko bimera n'umuto yayishimira umukuru akamwegera akamufasha banga n'ukumvikana n'urugo oya gushwana n'urugo buriya ntago ubuzakira kandi ntuzatunga nawe se wagira urugo ugashwana n'umugore ugashwana n'umugabo ubwo abana nta burere wabuba Nyiransababera Kirisensia uyu ni umugore mukuru ati nta makimbirane ngirana n'umugore muto ngahubwo turashimira n'umugabo wacu nitwa Nyiransababera Kirisensia nkaba nishimiye mukeba wanjye nta kibazo mfite nshima umugabo wacu uko adufata neza nta makimbirane arimo wamushima ntiyago yabona icyamushimira uretse Imana yamutwihereye gusa turabashimye umugore muto nawe ati uyu mugore mukuru ntago mufata nka mukeba wanjye ahubwo mufata nka mukuru wanjye cyangwa se nk'umubyeyi wanjye murakoze nitwa Ntirenganya Anyesi ndi umugore wa kabiri w'uyu mugabo Simarinka Emmanuel nza muri uyu muryango nasanze ari umuryango ufite umuco n'ubupfura nasanze ari umuryango ufite urukundo rwinshi nasanze ari umuryango ugendera kuri gahunda kandi uyu mugabo wacu adufata neza aratwigisha aratuganiriza nta kibazo nigize mpabona na kito abana barankunda ndabakunda ndabasura bakansura tubana neza n'umubyeyi nagereranywa n'umubyeyi utanga urugero mu bandi uyu mubyeyi akunzwe n'abantu bose turamukunda twebwe muryango we ndetse n'abaturanyi bose usanga bamurwanira isanga mu Rwanda ndetse abana benshi baza turabarera dufite abana benshi tugenda turera kubera kudukunda uramubyeyi mukuru rero n'umubyeyi mwiza ni mukuru wanjye nabonye nta n'ubucyabu hari ahubwo nabonye ari mukuru wanjye umunyamakuru wa BTN TV yavuganye n'umwe mu bana b'umugore mukuru abambwira ko nta kibazo agirana n'abana bo ku mugore muto ku uyu mugabo bose abasha kubafasha kandi mu buryo bwiza amazina yanjye nitwa Kuradusenge Ernest nkaba ndi umwana wa gatatu ariko akaba ari njye muhungu mukuru mu bahungu be tuvukana turi abahungu babiri ku rugo rukuru mzee wanje agira ingebyiri agira urugo rukuru akagira n'urugo rutoya ari hano duherereye urwango babana neza n'ibintu bigaragara cyangwa bigaragarira buri jisho rya buri wese barasangira barabana inzu n'izimwe buri wese afite urugo rwe ariko barahorana ibirori ma event baba bari kumwe buri kimwe cyose barafashanya ni inshuti ndetse n'abavandimwe barubahana kenshi ibi bibahake kubona umugabo afite abagore babiri kandi bumvikana kuri uru rwego usanga amakimbirane ava mu miryango agaragaza ko umugabo aba yaraciye mu mugore we akajya kwishakira undi mugore hirya ku ruhande akaba ari bimwe mu bikomeza gutera amakimbirane ariko aba baturage bo mu karere ka Ngororero bo bavuga ko batangazwa n'uburyo cy'uyu mugabo udapima n'ibiro bigera kuri 55 abasha guhaza abagore babiri haba mu mabanga y'abashakanye ndetse no kubagenera ibyo bakwiye bya buri munsi nge ndi Jeremy Iradukunda ahandi ndi mu karere ka Ngororero mu burengerazuba bw'u Rwanda.
n'abaturage batuye mu burengerazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Karongi mu murenge wa Bwishyura mu kagari ka Gitarama bashimira kuri uruje u Rwanda yabafashije kwikura mu bukene bari barimo yarandi mu bwiherero bw'ijangara kuba uruje ukabyariye batuye kwiherero nyuma n'amatungo ihenetse maye n'ebyiri zirandirukiranye inyoroza n'abandi babiri ubwo zisigaye n'andi mu nzu y'ibiti ndazigurisha nubakamo iyi nzu muri kureba hari inzu y'ibiti bari baranyubakiye reba nayikoze neza imeze neza nta kibazo mfite ndagura kenda ngura agasabune nkakaraba nta kibazo kuba wuziho kabyara yarakoze waruje yampaye ingurube ingurube yabwanura ndikurira abandi maze kwitura ndagurisha nguri inka none inka nayo yohereje ku kiraro kugira ngo haboneke ifumbire bakomeza bagaruka ku iterambere bamaze kuba bageraho twagiye mu matsinda amatsinda nyakuramo imashini ubu nta kibazo dufite n'abanyeshuri bariga neza n'abana bacu nta kibazo niho ya mbere uri kumva ko tutari turi ntawabonaga amaguzanyo ngo umuntu ajya mu itsinda kugira ngo abone uko aguze igihe ushakiye amafaranga urayabona ngo rero twagiye mu matsinda nyine twajya tubona amafaranga icyo umuntu akeneye arakeneye anyarazi twarayabonye nta mbese muri make ntabwo bikikomeye nubatse inzu ndi no kuvugurura ndikesha Croix Rouge yatwigishije isuku n'isukura ni mu gihe umwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze muri uyu murenge wa Bwishyura nawe avuga ko Croix Rouge y'u Rwanda ari umufatanyabikorwa mwiza ndetse agakomoza no ku mibereho abaturage bari babayemo mbere y'uko bafashwa na Croix Rouge y'u Rwanda Croix Rouge ikimara kugera hano iwacu Gitarama mu murenge wa Bwishyura araho twavuye hari naho tugeze nta mazi meza twagiraga ariko ngo abaturage baravoma amazi meza amatungo batugejejeho abaturage bari kwikura mu bukene ikindi batwigishije isuku n'isukura abaturage bazi akamaro ko gukaraba koza ibyombo ibintu nk'ibyo ubona ko hari aho abaturage bavuye naho bageze bazamura iterambere mu mudugudu wacu Remy Ngabonziza BTN TV mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Karongi mu murenge wa Bwishyura Urabona kiramunsi ikintu cya mbere kitujengereje ahanini ni indaya koko urugero nk'indaya ntabwo wavuga ngo amafaranga abahindaya avahe amafaranga abahindaya hariho neza make hariho izabiri za bitatu hariho n'iz'igihumbi urundi rubyiruko nyine icyo nabagira inama ni uko begereza abantu bakuru bakabagira inama udafite icyo akora iyo yagiye mu ngeso z'uburaya avamo no kwiba no kugendera mu ngeso mbi zitandukanye aba ni bamwe mu rubyiruko rwo mu murenge wa Kiramuruzi ni mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda bavuga ko nubwo bagerageza gukuramo ku mifuka ngo bakore ariko banahangayikishwa na bamwe mu basore birwa bashakisha ayo babonye ngo bakayijyanira mu ndayo uyu musore kibazo agera ni kimwe azira kuvuka mu cyaro ahantu kure kandi agira ingeso nyinshi zitari nziza abasore rero biyumutse usanga kenshi umusore yigomwa no kurya kugira ngo ajye gushaka umukobwa kandi umukobwa mu by'ukuri nta kintu yakugezaho usibye kukwicira ahazaza uyu ni umurenge wa Kiramuruzi wo mu karere ka Gatsibo ariko nta kuvuga yuko hari ikintu gishobora kuba kugira ngo umuntu abe yagura icyo akora ahubwo muri make iyo dufatanyije tugashyira hamwe hari ibyo tugera hari uko twarafatanyije ntabwo umuntu ashobora kugera ku kintu cye bwite nta mubwira umuntu bafatanyije niyo mpamvu ubushomeri bubaho ariko ntabwo bikwiye kubaho njye ntabwo byambaho ntashobora guhura n'ubushomeri kandi ntabwo ari amashuri nkoresha nta nubwo ari iki ariko nkoresha ubuvandimwe n'ubwumvikane n'abagenzi gisha nize umwuga wo guteka niga n'ubutayeri niyo myuga yanjye uri umugabo urubatse aya ntabwo ndubatse ufite imyaka ingahe ufite imyaka 24 umwuga wize ufite ingahe waburangije ufite ingahe zo umwuga nawe ugiyemo mu mwaka w'2016 nari mfite imyaka 16 musoza 2019 ubwo nawushoje umaze kwigeza kukize ibyo maje kugeraho n'ibikeya ntabwo ndageraho kunyurwa n'ibyo nshaka ariko nditunze nikodeshereza inzu nigurira umwambaro buri kimwe cyose nta kibazo na kimwe mba numva mfite mu buzima bwanjye urundi rubyiruko nyine icyo nabagira inama ni uko begereza abantu bakuru bakabagira inama ikindi nanone bakarushaho kubizera bakabaguriza kuko badafite ubwo bushobozi bagahera ko bitewe n'inama babagiriye
bagahera ko bakiteza imbere bakava aho bari bari bakajya mu kindi cyiciro. Kwikira mu ruzi ikiyobyabwenge kihaba ni ikijyanye n'abakobwa hagakurikira inzoga. Inzoga n'abakobwa. Rose ayo baha abakobwa kandi badakora abashomeri avaye. Harimo abanyonzi benshi n'abamotari. Abanyonzi n'abamotari. Ikintu cya mbere kitujengereje ahanini ni indaya. Kuko urugero nk'indaya ntabwo wavuga ngo amafaranga bahindaya avaye. Amafaranga bahindaya hariho n'iza make, hariho izabiri, iza bitatu, hariho n'iz'igihumbi. Ni ukuvuga ngo hariho nawe ugera ugasanga itangira 15, urugero mu tubari wishyura off indaya mu gatanu. Iyo mutanye mu gitondo ntabwo mushaka gutandukana utamwishyura amafaranga. Kandi icyo gihe ugomba kumwishyura amafaranga bikurikije n'ibyo mwakoranye. Ijoro nimba hindukiye gatatu. Ni 900 na amagambo menshi mujye muvugana. Nagagendera ko wishyuye wofu ugari 900 uburi bwishyura. Ubwo baya kuwe hehe cyangwa bishuye muri izo ngeso bibagire zingaruka. Rimwe na rimwe ku muntu udafite icyakora iyo yagiye mu ngeso z'uburaya avamo no kwiba no kugendera mu ngeso mbi zitandukanye. Aha baboneraho gutanga inama mu rwego rwo kwirinda ingeso nk'izi ndetse bagasaba ko ubuyobozi bwite bwa leta bwakagombye kugira icyo bukora mu rwego rwo gukebura imyitwarire y'uru rubyiruko. Inama nabagira nuko bajya bashyira hamwe urugero nk'aho batuye mu matsinda cyangwa se bakajya bakunda gukurikira ibiganiro bitandukanye haba ku maradiyo n'amateleviziyo birabafasha. Nagira urubyiruko ni ukumenya ubwenge cyangwa se bakicisha bugufi. Ikindi nagira inama y'urubyiruko, inama nagira urubyiruko ni uko abagira icyo kunywa ibiyobyabwenge akabigabanya pe. Ntabwo nkunda ibiyobyabwenge kandi sinemeranya n'umusore wese cyangwa se urubyiruko rukoresha ibiyobyabwenge. Bityo nkanjye kuva mbayeho sindakoresha ikiyobyabwenge. Umuyobozi w'aka karere ka Gatsibo Bwana Gasana Richard ku murongo wa telefone ntakana ibivugwa n'uru rubyiruko ngo kuko kino kibazo cy'ubwiyongere bw'abishora mu ngeso zitari nziza kizwi ngo ariko kwigisha ni uguhozaho. Usanga batari babyumva neza ko bajya mu buhinzi batajya mu bworozi, ariko nanone ni inshingano zacu nk'ubuyobozi gukomeza kubakangurira kugira ngo baze bajye mu tubashakire ibikoresho bishobora kuba byatumye imyuga bize bayishyira mu bikorwa kuruta uko batekereza ko bazajya mu kazi ko mu biro nako gakeya. Namwe iki kibazo cy'abishora muri izi ngeso z'uburaya murakibona kirahari? Wenda uko abantu bakivuga niko gushobora kuba wenda kugaragaza ko gihari ari kimwe. Ikibazo kirahari no mu karere kacu konyine, ariko nanone ni inshingano zacu nk'ubuyobozi gukomeza gukangurira abanyarwanda n'abanyarwandakazi umuco nyarwanda uburyo bagomba kwitwara ibishore mu bikorwa nk'ibyo ngibyo bidahesha umunyarwanda agaciro. Aha kandi yaboneyeho gusaba urubyiruko kwibumbira hamwe mu makoperative bakagana ibigo by'imari ubuyobozi bukabafasha mu kubona inguzanyo bakiteza imbere mu rwego rwo kugira ngo babe batandukana n'izi ngeso zitari nziza babe babasha kwiteza imbere yaba bo imiryango yabo ndetse n'igihugu muri rusange. PTN TV mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda, Ndindahiro Valence Papi.